ya demokarasi ya Kongo. Nyuma y'ayo makuru ariko nanone mu gitondo nibwo Kenya yohereje ingabo zigera kuri 800 zije gufasha FRDC mu kurwana uru rugamba ihanganyemo n'umutwa M23 ndetse n'izindi nyeshyamba zikorera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru. Aya namakuru tugiye kuba tugarukaho 5/5. Niba utarakora subscribe iki nicyo giye kugira ngo ujye ubashe kubona ama updates tugenda tubagezaho 5/5.